Ubwo ugize abana bane. Ni muramukazi. Ugize abana bane niyicaye, bivuze ngo uteye inda nicaye ahangaha, uhise uyitera pe. Nta nubwo nanjye bavuga ati byibuze reka nkomeze nitware neza, uhise utera indi nda. Urajya hehe? Ugiye kunsiza hano njyenyine se kandi noneho nje kureba aho? Kuki unsuzugura? Aha ubundi cya kigabo nakibonye biki we? Ubundi se wa mugabo ni mwiza kuyo wagira ngo ni mugabo wenyine usigaye kuri iyi si. Karame, ndakwitabye. Karame. Ni iki udafite hano mu rugo? Ikijyanye n'iki? Ibyo kurya, kuko mfite abashyitsi, dufite abashyitsi nimugoroba. Okay. Nta bitunguru bihari, nta buto buhari, nta sositomate zihari, nta nyanya zihari, nta tangawizi, nta muceri, umuceri urahari mukeya, nta n'inyama zashize muri firigo, hasigamo amafi abiri y'igice, dufite na file, ariko inkoko nazo. Ikintu tudafite ni iki? Harya mugira twagiye tuba dufite umunyu, mujya muwugura nawo? Umunyu nawo hasigaye muke cyane, n'ibishyimbo. Ahubwo n'ikindi, bya bintu ujya unywa by'umutuku biba biri mu gakarito ujya uvoma by'umutuku, nabyo nabonye bigiye gushira. Nagiye Ubwo se ugiye kumbwira ko uru rugo nta kintu na kimwe kirimo Nta na usibye ibyo kimwe. bice bibiri? Ibaze n'ukuri kw'Imana, ibaze ko wagira ngo twarakennye we. Uzi ko igihe nibaza se nsubira iwacu, ariko mvuga ati oya, iyo babiguze bahahira rimwe, reka ngume hano basi nibereka ryasi. Buriya bose buriya ubuyaya buraryoha. Uzi ko buriya tujya nyine turya ibyo by'ubuntu, turya amahano y'ubuntu, namwe mukaduhemba ariko natwe tuba twakoze. Nuko. Okay, ntacyo, nta kibazo. Njye mbwire wa mukobwa wundi mukore lisite y'ibikenewe byose. Ngiye kuri banki gufata amafaranga mu minota mikeya, ndahita ngaruka. Mubwire yitegure, munsange mumaze gukora lisite y'ibikenewe, kuko nimugoroba mfite abashyitsi, mfite abantu dukorana ku kazi, turaba turi kumwe hano. Bakunda kurya iki se? Buriya tubashakira itote kiri kimwe. Bariya nta kibazo, bakunda kurya ibintu byerekeranye n'inyama. Inyama, amafi. Nta nzoga tugura se? Inzoga se muri depo ntizirimo, kereka wenda hari n'inkuba. Bya bintu ahubwo by'umutuku ujya uvoma. Za Hennessy nizo zisigaye, ariko izindi zo mu cyumba zirahari. Oya, ya yindi nkubwira niyo igiye gushiramo. Okay. Nta kibazo, nibyo rero nagiraga nkubaze. Genda rero mukore lisite, nimurangiza kuyikora then taza nsange birangiye. Uretse yongeye kukubwira. Bite? Byiza bakora. Bite? Ko mpamagaye igitaraganya? Uzi ko umpamagaye ndi kwa muganga ndi kumwe na Jojo. Nkitaba telefone yavuga mana arabibonye. Ngira amahirwe mbona ntabibonye. Ese phone yawe yajya kuyirebamo gute? Nagushakaga. Ushakaga. Ushakaga niba ngufitiye amakuru. Wari uzi ko se Joy asigaye ararira, asigaye arara no kwihangana, wagira ngo nta nubwo azi ko murwanya. Abarizwa n'igiko. Sabuze ushize ko nakubwiye. Biracyari kwa kundi. Nta kirahinduka, noneho ararira bwejagura. Numva arimo arantera iseseme. Aza kukaza ameze neza utamenya ko yarize aba yabihishe. None ibyo ngibyo utarabimbwira, uzi ko wasanga na mukuru wawe abihishamo, ambeshya ngo turi inshuti. Ndakubwiye ngo yabaye uruhinja, wagira ngo noneho wa mwana yaramubyaye niwe urararira, ararira. Ese ubundi ntabwo usigaye ureba ukuntu kananutse we? Ariko rero ahubwo se nshaka kukubaza Ben. Ben mushaka ni iki? Ben ndamushaka. Umushakira iki nyine mbwira? Ben ndamukunda. Buriya rero bose mumbabarire, ngeze mpfa kuvuga amagambo menshi, buriya kuvugavuga byarananiye. Yewe ejo bundi njye kubona mbone umuntu nyine ngere ninjire muri salo, mbona umuntu ari kugenda agenda, mbona undi nawe arinjiye, akinjira mbona umuntu asa arwara mu uwo mwanya, kandi yari ari kugenda ari muzima. Bitavuga ko ibyo ni ibiki, ntabwo ari filime ndi kukubwira, ibintu byabayeho. Mbona umuntu arasaze, arasara, yewe baramuroze ngo arapfuye mu cyayi. Nanjye ubwo mba ndabirebye, biba birantunguye, nati nzabikubwira. Buriya warabyemeye? Rero ntabwo ubizi. Ese reka nkwibarize, mwese mubyarwa n'abantu bamwe? Oya, njye nabyawe na abakozi mwese, abakozi bose baba hano, kuri iki bagira ibintu by'amagambo? Icyakuzanye urakizi? Ndakizi, si ugukora akazi ko mu rugo. None se ibindi ni ibihe bintu bikurebaho mu rugo? Ko numva nushaka kurenga ku kazi kawe ukaba nk'umucunzi w'abantu bari mu rugo. Oya, njye nari ninjiye muri salo mbona umuntu ahagaze winjiye mu Ibyo bikureba he? Mwese niba narinje, yarenze ajya kwa muganga ajya kunywa imiti ari uko asetse. Buriya se Yesu we yatumye abaganga bamukoraho. Mbabarire Yesu, ujya gusa ndumiwe we. Umva rero, birababaje. Umva nkubwire, kuva uyu munsi urebane n'akazi kawe, nguhaye kasuku ku cyerekeranye n'ibyerekeranye n'uru rugo. Ibintu by'ubugambo ntabwo ngenda mbikina. Njye nabonaga yirwaje mu burari. Kandi ntabwo nkunda umukozi ugira amagambo menshi. Sibyo? Cyakoze birababaje. Noneho Yesu we, hariya gukora iki? Wambwiye ngo njye kuzana iki? Wambwiye ngo njye kuzana iki? Genda mukore bije. Bije. Ariko birababaje we, umukobwa muzima koko ungana kuriya Umukunda? Ubwo se umukunda muri uruhe rwego? Ndamukunda bimvuye ku mutima. Ubundi sinari muzi, ngiye kubona abantu ariko nkimubonesha amaso yanjye. Numvise uriya muhungu w'inzozi zanjye. Ubundi ndakunze kurusha Madiba. Ndashaka ukuntu wabihuza rero. Iki? Iki ubabagariye? Nuko nifuza ko wamfasha, ndamukunda pe. Fata hano rero. Ben ndamufite. Nzahwari 5 kuri 5. Ntuvunike, nturuhe, ibibazo byawe birakemuka. Ntubizi se ikibazo iyo cyabaye ntakijyamo kiba cyakemutse. Urumva ushaka Ben? Ndamushaka. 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 Ubundi tugiye gukorana rero. Amakuru ukeneye hano mu rugo yose yo kwa Roje, uyambaze. Nanjye uriya muhungu, nanjye ndamukubaza. Ndamuguhaye. Utaranamubona, utaranamugeraho, icara utekanye, utuje, uramufite. Ndamuguhaye. Ndashaka yuko ugenda ukamubwira, ukamutaka, ukamubwira ibyiza byanjye byose. Ndamukunda pe, ndamukunda. Ahubwo se numvisha ubushake bwazaga bava numvisha avuga yuko byarampishije ukuntu mpita numva kandi namukunze nk'umwana. Ntuvunike, fiyanse afite uwo yita kuri fiyanse ni ntuvunike, wamubonye. Nakubwiye ngo Tekana, tuza, okay. Noneho wari wasabye iminota mike, reka nsubire mu kazi kanjye. Usubiye Kuko kugenda. Jojo ari oya, Jojo ari gukora mu mwanya wanjye neza. Wari kubanza ukanywa n'amazi. None se uje aza ugiye? Ntabwo aza aho ugeze, ntabwo aza aho ugeze, ntabwo waba wisubira mu kazi. Ubwo se wabyifashe mute? Aragutuka? Yego. Ndabyumva, ntabwo wari bumukire. Wamubwiye ko yarinde se ubwo? Ko numva bitari byoroshye we. Mana yanjye. Uzi ukuntu uheraho uhera ubisobanura serious. Ndabyumva. Iyo aza kuba ari njye sinzi n'icyo nari bukore. Ahubwo naho urakomeye. Ariko abakobwa ntibakagukange wana. Girlfriend wawe ntabwo ari umugore wawe. Sinzi impamvu rero yaza ngo ararakare. Mwarabanye se? Sinzi uko abahungu baba bameze. Yego. Ubu igitima ntabwo cyari kiri kudunda. Papa. Yaje kurangira guteze. Uramutuburiye. Ariko abahungu bagira yo. Rero Ben, hari ikintu nshaka kukubwira. Kuva nyine twahura byatumye niyumva ukundi. Ndi kukubwira biri serious, bivuye ku mutima wanjye. Nyine sinzi, nakundanye n'abahungu benshi mu buzima bwanjye, ariko nta muhungu nigeze numva nkunze nk'uko nagukunze nkikubona. Simbizi, ni nk'amahirwe mu buzima bwanjye nagize kuba ndi kumwe nawe. Wenda ushobora kutabyumva ukumva ko ari bimwe by'abakobwa, ariko ibintu ndi kukubwira biturutse mu mutima wanjye for sure. Ndabizi yuko ufite fiyanse pe, ariko ntacyo bimbwiye njyewe. Urukundo nkukunda ntacyo ndeba, ibyo ngibyo kuba umufite wamufite utamufite ntabwo mubara nk'uhari, ntacyo bindebaho pe. Mbe ngo ngiye gukunda bya nyabyo. Ni uko ubyumva wowe gusa, I don't care. Nta nubwo mbyitayeho pe, icyo nshaka ni wowe. Biceri. Umeze ko wose umeze gute shu? Shanda, amakuru y'iminsi. Shanda, ushaka ko nakubuze we. Mvuwe, tubonanye gute se? Nanjye sinzi, uzi ko wagira ngo ntabwo uzi gahunda dufitanye. Shamba, barira ubwire uyu munsi se tuze kubonana. Ufite umwanya se? Reka mbanze ndebe muri gahunda mfite. Umva, Uyu munsi hari operasiyo tugiye gukora cyangwa tuzabona ejo? Ngewe igihe cyose ndahari. Bwira ejo cyangwa uno munsi. Ngewe uyu munsi uri ready anytime kabisa, ndabizi ngewe. Noneho reka nkwereke, reka tuze kubonana nimugoroba, kuko aya masaha hari operasiyo dufite dushobora kubanza gukora, nirangira noneho turahura nimugoroba. Nta kibazo, ariko turaza kubonana. None se Nizere ahubwo ko uza ufite agashya. Subizi se cyangwa uranyibagiwe? Oya, ndakwizera mwana. Umva, ahubwo duhurire. Ufite, ndaza kuguha akamesaje kandi tuza guhurira. Nyine bipange hakiri kare, ku buryo niba ari n'ahantu bisaba akamoto nkagera hakiri kare nyine. Ntugire ubwoba mwana wacu. Mwa. Bye. Sawa. Reka njye mu kazi k'abandi. Cyamukundira Jojo, urye ndye, njye nawe turi babiri. Hey! Ben, urabizi neza ko ari we murumuna wanjye mfite, ni nawe muryango w'ejo hazaza wacu. Twese turakosa, tukagira amakosa, ariko ntago nari narifuje kukubabaza, nta nubwo bifite mu mutima wanjye, yewe n'ibyo bintu nta nubwo mbitekereza. Rero ibyo byarabaye, byararangiye. Ndagira ngo rero iyi saha, kuva uyu munota, njye nawe turi amaraso amwe, turi amaraso amwe, kandi tugomba kubaka ubumwe, tugafashanya, yewe tukareba iterambere ryacu nk'umuryango. Tutari kumwe nta kintu na kimwe twageraho. Rero icyo nagiraga ngo tuganireho ni ukureka ibyahise, byararangiye, ahubwo tugatangira urugendo rwacu rushyashya rw'iterambere, yewe tunareba imiryango yacu, kuko nitwe dufite, nitwe turiho, natwe dusigaye. Rero ndashaka gukomeza iterambere ryawe n'ibyahise byose bikarangira, tukajya mu murongo mushya. Icya mbere nashaka kukubwira, nukenera kuza muri kampani, ukomeza kampani zawe, nta ribi, urazikomeza. Njye ndi umuryango wawe, ndi mukuru wawe, nawe uri murumuna wanjye. Nta kintu na kimwe nageraho tutari kumwe ngo numve nishimye, sibyo? Bro, merci. Wakoze, wagize neza kumpana. Uko biri kose, iyo ukunda umuntu uramuhana. Narakosheje yego, ariko biriya byararangiye kandi nta nubwo bizongera. Kandi no kuba warampaye imbabazi, ukanyemerera kwiprovinga, nabyo ni irindi shema wampaye ntari nkwiriye, kandi ibi bintu nzahora mbigushimira. Naho ubundi birebana n'akazi byo, ubu ngubu ndi na motivé cyane gukora cyane kugira ngo turécupère igihe twatakaje turi muri ubu bugoryi bwose bwazanywe n'amafuti yanjye. Tuzakora cyane kandi tuzagera kuri byinshi. Ndabigushimiye cyane Ben, ndagukunda. Nanjye ndagukunda bro. Ndagukunda, ndagukunda cyane. Iyi nubwo utabaga uri hano, numvaga ibyo ndi kurya byose bitamanuka ngo bigere ku mutima. Aho wabaga uri hariya numvaga mpangayitse. Ben, uri umwana nareze, uri umwana nabyirukanye nawe, uri umwana famille yacu, papa na mama bahoraga bambwira kukurera nkakugeza ku ntego zawe n'iterambere. Birumvikana. Ntabwo nifuza ko hari ikintu na kimwe cyadutandukanya. Kabone nubwo yaba ari umugore. Ben, reka twubake ubumwe, sibyo? Merci grand frère. Ngiye mu kazi rero, wenda hari ntihakenera ibindi uraza Nta kumbwira kibazo rwose. cyangwa se, sibyo? Nta kibazo rwose grand frère. Nta kibazo. Kandi merci. Kutishimye? Hmm? Eh. Oya, ni aka kazuba, akazuba karimo karantwika mu gahanga. Sawa, ubwo turi kumwe Ben. Sawa, akazi keza grand frère. Ariko hari icyo nari ngiye ntakubajije. Sisi, ku mpamvu rero ntabwo wamubeje hano. Ndashaka ko njye nawe dukemurana ibibazo dufitanye. Umutoni agize ikibazo. Abaye iki? Ntabwo ari ngombwa, ariko nagize ikibazo. Ku buryo numvaga ndi no kubura ubuzima bwanjye nabyo byashoboka. Nibwo nahise nsobanukirwa yuko isaha iyo ari yo yose nshobora kuvamo umwuka ntabiteguye ntanabiteganyije. Ndavuga rero ko mvugishe ntawumenya ko ejo bizaba bimeze. Ntabwo nshaka ko nagira ikibazo cyangwa ngize n'ikintu nakiba dufitanye njye nawe ibibazo. Ndabizi maze iminsi ntitwara neza, nakubwiye amagambo atari meza. Harya wantunguye nyine nkurikije ukuntu wari wanyirukanye n'ukuntu wampamagaye. Yantunguye pe, sinibeshye. Ese njye nawe turi abavandimwe, sibyo? Wabyibutse se? Wibutse ko turi abavandimwe uyu munsi? Komeza uvumbure. Ese hari ikintu nawe naragukoreye kibi? Hari icyo uzi se? Nabazaga. Ntacyo. Ikintu nashaka kukubwira, nashaka gusaba imbabazi. Nshaka gusaba imbabazi ukuntu umaze iminsi mwitwara uranduta, ngomba kugira icyubahiro mugomba. Umbabarire yuko nari natandukiriye. Ntabwo nshaka ko njye nawe tuzajya duhora dushwana turi abavandimwe. Ni ukuri ndifuza ko njye nawe twakabaye tumeranye neza. Ninde wagushutse se? Ntawanshutse. Tekereza ubikuye ku mutima. Ahubwo wowe urumva nta kintu ufite cyo kumbwira. Sha ntacyo. Nta na kimwe. Ntacyo. Bose njye nta kibazo dufitanye twakireka. Ariko nta n'ikibazo dufitanye, nakubwiye ko uri murumuna wanjye, uri amaraso yanjye. Ntawe nakunganya, ntawe nagusimbuza, n'ibyo ukora byose mba mbona ari ubwana. Yego. Ese wa mufiyanse wawe yaje kugenda gute? Ko ntacyo umbwira, niba ari n'ubukwe tangire dutegure amafaranga na buri kimwe. Mbwire Kalisa nawe ategure yasare. Fiyanse urabona bino bibazo byari byatumye hazamo akantu k'agatotsi mu bantu wacu. Gusa ariko twaje kumenya umwanzi uwo ari we turamutsinda, ibintu bigenda neza. Niriya ntuze niriya bail natanze kuri ntuze kuri parike niwe wayinyishyuriye. Urumva rero ibintu bimeze neza kabisa. Ibintu bimeze neza ubu ngubu ndimo ndakora. Ahubwo grand frère ndi guteganya akantu k'agafete gatoya ko kumushimira, sibyo? Ari ukugira ngo tubihuze na anniversaire yiwe no kugira ngo mpite muhemeta. Utekereza ko icyiza nakora ari iki? Ben, njyewe ndabona umaze kuba umugabo, nta kintu na kimwe tubuze. Njyewe ndumva ubikoze muri cya gihe uri kumuhereza impeta, ndumva aribyo byaba byiza. Anniversaire twayifeta ariko byibuze bikagenda bikurikirana. Banza umuhereze propose, umuhereze impeta, uramuhereza impeta biriya biba bimaze kurangira ko abaye iwawe, then anniversaire tumuhereze ibyo ashaka. Ariko urumva ni muhemeta deja tuba ubwo aba ari plan y'irahita itangira y'ibintu byo gukora. Tubuze iki? Ni amafaranga ukeneye? Harahari Ben, arahari. Nkeneye ko wubaka ukaba umugabo ukomeye, ugakorera urugo rwawe, sibyo? Ukabyara tukagira umuryango uduturukaho. Yego, sibyo? Rero bikore. Yego. Niba hari igisabwa, niba hari ikibura, ntiwirirwe ujya kure umbwira amafaranga arahari. Oya, reka mbanze mbipange mbishyire ku murongo, tumenye ngo hakenewe iki nande, kuko burya ibintu ni abantu. Dukeneye nde nande, hanyuma nimara kubishyira ku murongo nzakubwira ngo nze nkwereke umushinga, nkubwire nti this is what we're going to do, A B C D, tubishyire mu murimo w'inoze. Aho ngaho byaba ari bizu. Bye brother. Mashine yanjye nyikuzanire. Yinzanira mu cyumba. Okay. Sawa. Niyo mpamvu rero ntanareke wansaba imbabazi utazinsaba, njye ntibyambuza kukubabarira nka murumuna wanjye, ko uri umwana kuri njye. Nizere ko basi njye nawe ushwana gusongera. Nanjye sinjya mbyifuza, ubwo njye nifuza ko byakongera ntibikanabeho, ntihakagire umuntu uza kugushuka ashake kuduteranya njye nawe. Noneho Sara, mwankunguriye nzajya ninjira nta kibazo.